creative indicator of destiny ikishobora kumenyesha ikimara yakuremeye gukora mu isi cya kintu ushobora gukora ukaba umuntu udasanzwe cya kindi ushobora gutuma uba successful cyangwa se kirimo ibanga umubare w'ibanga ubutsinzi bwawe n'uyu nguyu ubwenge muri ubu buzima ibintu byinshi dushobora kubikora bitandukanye ariko iyo uri muri cya kindi Imana yakuremeye kuzakora iteka abantu aho batari kubona inzira wowe uhabona inzira iyo abantu babuze icyo gukora n'uburyo babyitwaramo wowe ubona uri kububona Bibiliya mu migani haravuga ngo wisdom is to know or knowing and doing what is right ngo umunyabwenge ni wa muntu ushobora kumenya kandi agakora ikigomba gukorwa urugero biroroshye yuko twicara nk'igihugu cya Afurika twaba ngo turashaka kuzamera nka Singapore ariko iyo dufite abanyabwenge bo babasha kutwereka ngo twabigeraho gutya nicyo ubwenge buvuga buravuga ngo nshobora kuba mfite iherezo nshaka kugeraho ngo abo banyabwenge bariteye ku iherezo ryabo noneho nge nkaba mfite ibitekerezo an idea of how to get to that end ndatanga urugero rworoshye ruratangaje rujya rusetsa umugabo bita Isaac Newton abantu benshi bamuzi nk'umunyabwenge ariko njyewe umunsi umwe muzi nk'umuswa Isaac Newton mu 1720 yigeze kureka nkoresha ijambo bita kwiyongoza yigeze kwiyongoza kujya kuba kumucuruzi ku isoko ry'imigabane ku stock market ajya mu kitwa South Sea cyari company ikomeye mu Bwongereza yakoraga ibyo bintu byo kuba yagurwamo imigabane kandi abantu bakanayicururizamo nubwo atari ubucuruzi tumenyereye muri Afurika ariko isoko ry'imigabane mu Rwanda ryaraje ni ibintu tuzamenyera kandi tukamenya cyane igitangaje we yari cenga akora formule za physique cyangwa se formule zijyanye n'ubuhanga yajyaga agira ngo agerageze kureba no kumenya imigabane izunguka yashoyemo mu gihe gito yahomba amayero 2020 umuhanga wabigereranyije bita Benjamin Graham mu gitabo kitwa Intelligent Investors yaravuze ngo niho guhomba miliyoni 300,000 kuri uyu munsi arangije muri za indicator twavuze cyase bya bimenyetso yahise yangura nuko umuntu wese uzongera kumubwira ikintu kitwa South Sea cyangwa isoko ry'imigabane mu gihe twavuze ngo iyo utsinzwe ikintu ari cyawe ishyaka ryo kugikomeza riri kuba Isaac Newton kubera ko ikintu kitari cye yahombye 2020 arekeraho kuzongera gushora rwose nyamazina n'uyu munsi barahomba ariko arabahomba ntibabivemo bivuze ngo rero Isaac Newton tumuzi nk'umuhanga ariko bigeze mu bijyanye no gushora imari no kumushora imari no gucuruza mu buryo bw'isoko ry'imigabane ntaho yahurira nabo twita ba Warren Buffett ndetse uretse nabo ngabo hari n'abandi batagiye mu ishuri bamurusha rwose bivuze ngo ubwenge bw'umuntu bujyana n'ahari buri wese agiraho ubwenge bwe bushingira mu kubaka ntawe ugeze mbona nk'umunyabwenge ngeze mu byo nkora uyu munsi abantu benshi bakunda kumbaza ariko ibyo ukora ubitekereza uti nageze ngo mbabone igisubizo cyiza okay arambaza narangiza nkamureba amusubiza nisekera cyane amubwira ngo I'm in my destiny ndi gukora icyo Imana yandemeye gukora wimbazaho ibitekerezo mbikura kubera yuko kuva ndi mu cyo Imana yandemeye gukora ibitekerezo byo byanga bikunda biri buze kuza kandi haraza byinshi ndetse byiza icyo twita smart thinking nta muntu rero utagira ibitekerezo byiza ahubwo biterwa n'ikintu arimo gukora n'isano gifite cyangwa se gifitanye n'icyo Imana yari yamuremeye gukora iyo icyo urimo ari cyo cyakindi Imana yanakuremeye nta kabuza ugira ibitekerezo ukabyite ngo by'inyamibwa uratekereza abantu bakanaza kuguhaha ibitekerezo mu gihe abandi babuze icyo bakora wowe uhita ubibona icyakora ako kanya kandi cyakorwa kikabyara umusaruro umuntu umwe yarambajije ngo ntabwo umuntu ashobora kuba umunyabwenge ariko akabura akazi ni kimwe mu bigaragaza yuko umuntu atari umunyabwenge hari ikintu bita kubura akazi kuko ubwenge ubwabwo c'est la capacité de créer it's the capacity of creating imana ire mu muntu yamushyize mu isi imushyira mu isi iriho ibyatsi irangije ntiyamubwira ibintu byinshi imana byarayishobokeraga yuko irema abantu benshi ariko irema umwe kuko umwe yashobora kubyara benshi imana yashobora kurema umuntu ikarema indege ikarema ikibuga cy'indege byose bikaza bimeze uko tubibona uyu munsi ariko impamvu itabikoze nuko yari yaduhaye ubwenge ariko ubushobozi bwo kubirema mu gitabo ntarasohora kitwa The Lost Kingdom nabashije kugaragaza uburyo aho kugira ngo twubake itorero rya Kristo nk'ubwami bw'Imana twe twiyubakiye idini
idini rihora risenga ngo Imana imanure umuriro nk'uko yamanuye kuri Karumeli, ariko abantu b'ubwami cyangwa se abantu bitwa ngo bari mu bwami bw'Imana bigishijwe ubwami cyangwa se bafite ubwami muri bo abami, kuko turi abami n'abatambyi. Bo ntago basengera umuriro ngo umanuke, bahanga cyangwa se bakreating icyo bita ikibiriti bakajya bacana umuriro uko bifuje gucana umuriro n'igihe bakeneye cyose. Ntago asenga ngo urabona Imana afite abanzi, kandi yari yarasenze abanzi barapfa, umuriro abatwe kuva mu ijuru. Ahubwo aravuga ngo iki Imana yakoze kirama inspiration, ngiye gukora umuriro nzajya ntutsa mu ijuru ryanjye mu kirere, reka mbyite gutyo, abanzi banjye bagahunga cyangwa se bagashira. Urugero, iyo uteye Isirayeli uyu munsi nubwo ari ubwoko bw'Imana, ntabwo basenga nk'Imana imanura umuriro ngo nayo yarasenze, ahubwo byogaje bafite mu kirere bakakumanurira umuriro utazi aho uturutse. Icyo nicyo twita ubwami bw'Imana. Ni uko utaba abantu bavuga ngo Imana izabikora, tuzasenga byikora, twigira irresponsible, ahubwo turicara tukavuga ngo ni iki cyakorwa tukagikora. Twica tukavuga ngo mvukiye mu bukene, iwacu barakennye, ariko Imana yanshyiriyeho kuba umusiyantifika ukomeye. Nimba hari imiti uyu munsi yavumbuwe, ngiye kwiga, ngiye kwigisha, ngiye gusoma cyane, ngiye kujya mu ngendo shuri kugeza aho nanjye nzakora umuti, nanjye nkawushyira ku isoko. Umunsi uzawushyira ku isoko ari uwa SIDA yaraburi umuti n'urukingo, uzahita umukire n'umuherwe, uzavuga ku isi CNN, BBC n'ahandi henshi. Navuga ngo rero ubwenge ni ukubasha kurema gukora ibitariho bikabaho. Ubwenge kandi ntabwo ari ugukora ibintu biriho, ahubwo ni ugukora ibintu bitariho bikabaho. Ni ukubona umuti w'ikibazo ukagikema. Kandi rega gukira uburyo byoroshye ni ubungubu. Business izahora ari business igihe cyose isirimo ibibazo. Weho shaka ikibazo abantu bafite mu isi ufite ubushobozi bwo gukemura, ugikemure, ushyireho igiciro cyo gukemura icyo kibazo. Abantu benshi ntabwo bazi gakondo zabo, ntabwo bazi destiny zabo. Mugiye mbasha kubamenyesha destiny zabo, that is my business, they will pay for that. Nawe nugera muri cya kintu Imana yakuremeye gukora, ibitekerezo by'ubwenge by'inyamibwa bizatangira kugutahaho. Nta muswa uba ku isi, nawe nturi umuswa, nanjye sindi umuswa, twese turi abanyabwenge.